Mbabarira. Mama, Nakubwiye ngo mbabarira. Mama, Genda, wambaye ikintu uzabara. Wapfuye. Genda, nakubwiye. No, nakubwiye ngo Kevin, genda, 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 genda. Mwana, ibintu nzabivamo kuko ibintu nzabigira gute kuko umukobwa utamenya ko yakubaha se. Yo, yo, mwana yanjye we, ibintu nzabivamo. Uyu mwana w'umukobwa niwe dayimoni, simbizi. Ariko se wowe wenda kurwana n'umwana, urwana n'umwana kubera Sucanga. Nacanga mu. Yesu ngize amahirwe araryama. Nuko wari umunsi basi ni ubusinzi gusa. Ariko ki mbabarira umbwire. Ubu nzabigenza nte? Muretse kwihangana pe, mukihangana. Nta wundi bibazo turacana pe. Dore papa buri munsi hasi. Satinyuka avuga amagambo nk'ariya. Koko ku mwana wanjye. Kuki papa wanjye ahora acyumvikanisha ko ntababyaye? Ese nkora ayahe makosa bigaragara ko ntababera umubyeyi? Sinamenya ibya papa. Hari bari inzoga zibimutera, njye sinamenya pe. Sinzi ibyamuzana. Ubu dore nkawe. Iki? Ubwo ni ugutambuka mu bantu nta gusuhuza. Mbasuhuze si mu miki? Tuguhe iki? Mbasuhuze mu miki? Ariko ntabwo umenya ko turi kumwe na mama aha ngaha. Mama ni mama wawe nzi, ntabwo ari mama wanjye. Ngo ni mama? Ni mama wawe, ntabwo ari Aho mama waje wanjye. mutekereza uba ubwira ubwenge mu mutwe gwawe. Ubwenge bumeze ute? Uyu ni mama wawe, ntabwo ari mama wanjye. Nimba yara Nimba atari mama wawe, none ubu ngubu ni wowe uyobora hano. Nta n'ukasigara nshobora. Ntabwo ari mama Umva wawe. rero dada, aka gasuzuguro kuri kuzana muri uru rugo. Asuzuguro Aka gasuzuguro. Kameze ute? Kibiri, kibiri, kibiri. Ubundi ingegera kumubita nyikoze iki? Urabona mama ibyo murimo birabagora, kanze papazi, kanze papazi. Umaze Ibyo urimo kwiga, umaze birakugora, kwiga. kanze mwihorere. Kanze mwihorere. Icara, ndavuga, icara. Dada. Uretse ndabwira papa. Ndabwira Ibyo papa. gucanganisha mama aha ngaha. Ndabwira papa. Uretse. Nta soni. Nshobora byose, Imana yo mu ijuru. Mama, nge ibi ngibi. Do, ngo ni mushiki wa. Ndagira so. Kari kuri tingega aho karindagira. Ndagira intambara ya so. Ngani mama. Utangiye kukunkingira. Irene, uyu mukobwa uvuga ko ntamubyara, basi nzakora iki kugira ngo nitwe mama wanjye? Papa wanjye ahora avuga ko ndi mukasa. Uyu mukobwa noneho ngo ntabwo ndi mama we. None se nkurya basi nzirukanye mu bibone. Cyakijini ntabwo kimenya naho. Kibibi, oya. Oya. Mbabara nta ntambara nshaka. Ibyo kwiga turakugerageza do. Mbe uzahora ukurira gusa. Agahinda k'umugabo n'agahinda kayanshoreke w'umukobwa. Witukana we. Kibibi. Nagerageje Mama, kukubwira nanga umuntu kwitwara. wakubabaza rero mu buzima bwanje. Maze nawe urangiye. Nanga umuntu wakubabaza. Kuko umwanya mbe uko umfata. Umva ageze ku cyumba cya se. Kawa. Dada, papa arasinziriye wa mukobwa we. Mbega ubundi ibyo ndabakoreraho na musaza wanjye sinzi nimba aramuroze njye ntiwandoze. Kanze ndabwira papa murarebe ibyo arabakorera. Basigabanyijwe. Ntasore icyo cyose ugomba azaraguka bimenye ni akazi kawe, uzamenye ko byose bigihagarara. Nasi wowe ubona wamutereraga ikinda, ubona abagabo bapfumu bazaga bakubwira gute? Nanjye nkabimenyesha bakubwira ibintu wakoze, ntabwo ngiye byigeze bishimisha abe. Komeza ubisakuze wenda aribyo bizaza. Ntasore. Sha. Ntasore uzaraguka bimenye, uzamenye ko ari ikibazo gikomeye. Sha. Uvuze ngo iki papa? Mama. Papa, burya ni wowe wamfashe ku ngufu ukantera inda. Ibyo se ninde ubikubwiye? Kandi numvise ari byo uvuga. Mama, kuki wahishiriye icyo cyaha gutyo? Harya ngo urankunda mama, ntabwo unkunda. Ukaba unkunda se ukaba utarigeze kumbwira ko papa ariwe wamfashe ku ngufu akantera inda. Ariko nta ukuntu nyine ubyumvise. Oya mama, none se ibintu by'abapfumu byo bimeze bite? Ntabwo ndi gusobanukirwa, mubimbwire. Urumva ni umuturanyi. Umuturanyi se niwe wanteye inda papa, kubera iki? Se ko tuba turimo kuvuga ibyabaye ku bandi. Oya, nta kuvuga ibyabaye ku bandi, nta kandi ari wowe. None se ngaho mumbwire, ninde wamfashe ku ngufu akantera inda? None se ndabizi mwana wanjye ko nabonye ubyaye, ko nabonye ubyaye. None se nabyaye ku giti? Wakagombye kumutubwira ahubwo utanabinyibutsa nkumva. Papa ntabyo nkwibutsa papa, mama, papa niwe wamfashe ku ngufu. Utakangarurira. Mwana wareke kubwira. Oya, ntabwo nkunda, ntabwo nkunda. Ntabwo ari ibyo, ni ukuri kw'Imana. Ngaho nimba atari byo se, ninde wamfashe ku undi muntu? Undi muntu wahariye kubuza ku buhanga. Ese umumama urarira ugira ngo undushe agahinda? Ntabwo undushe agahinda. Ako kavereka mvubaza. Uramva iyo umenye uwagufashe ku ngufu, njye yari kunyuzwa neza. Kandi numvise ko ari wamfashe ku ngufu. Nkamumanika no ku ipironi ry'umuriro ku buryo ashirira mureba. Urabizi uri umukobwa umwe. Mama mbwiza ukuri, mama mbabarira, nimba nkunda nk'uko ubivuga, please mbabarira. Mama ashaka kurya. Ariko noneho ndi bwihengeka simpazi. Iso icyumba buriya cyabaye nk'urwina burundu. Mama uretse kwihangana gusa. Nishinzi y'umukobwa ifite ubuduha wagira ngo ni inzogera. Nishinzi. Ihangane bwanyu. Nishinzi ntago ndishinzi nawe wanshinzi agakecuru. Akarozi nimba wararoze kibinje ntago wandogana n'igihe usigara ushobora. Nta n'igihe wanshobora akakecuru dore ukuntu gasa. Wirirwa ushuka kibibinje ntagihe uzigera ushuka na rimwe, nta na rimwe. Ariko urumva ra iki umva igihe ndi kuvugana n'uyu mugore sukaje usubiza ntabwo. Njyewe ndi umugore. Uri umugore nyine. Ndi umugore. Urumva wambyara uri umugore nka bundi, ubundi uri umugore nka bundi. Nta make mw'uru rugo wewe nta n'icyo uri cyo, nta n'icyo uri cyo. Da tambuka ubimbwira uhagaze aha. Tambuka ndavuze ngo tambuka ubimbwira uhagaze. Tambuka ubimbwira uhagaze aha ngaha. Njyewe urareba akagashinzi kake ubundi inshinzi nawe uri inshinzi. Uravuze ngo uri inshinzi ego. Da nshinja ikintu ntigeze. Umva hasigaye ngusohore. Niki nakoze da? Wankorera iki? Uri mama wanjye kuri wowe ikintu. Uri mama wanjye. Niki nakoze kuri wanjye? Wankorera iki? Wankorera iki? Uri mama ziba. Igihe mvugana n'uwo mugore ndakwiyamye. Buri munsi yahora nkubita papa hamwe na kimwe bafatanye. Hasoni uyu mugore nta kibibi buri munsi mujye muravana induru bageze ngo ngende nihengeke numve nongeye kwigarurira ubuyanja. Sinakubwiraga papa nawe rero nawe ntiworoshe. Mwongera n'urundi nibura. Koko iki wese uroroshe mwanjije imwe bibiri marima muruguterura uzi ko ngize ngo amabati mugangejejeho mu buriri. Si umugore watangiye. Nese mu rugupfi. Ntago nari niturije ndi kumwe nawe. Nka wagipambara aba bantu bari gukogota nawe uri gukora. Reka nkubwize ukuri. Iki? Reka nkubwize ukuri. Uyu mwana ntabwo niba uyu ari mukeba wanjye uzabimbwira. Niba ari mukeba wanjye uzabimbwira. Ubundi wanjye ntabwo umureba gute. Mukeba wese abaye mukeba wawe gute? Sasani. Umukobwa uyu mugore atuka mama ngo ni inshinzi ngo ninda agatuka mama ngo ninda uyu ututsumbe ngo ninda ya ninde ngo ndinda yanjye nungu utangiye papa ntago ari nje papa ntago wanyuma murarindagira ibintu byifata nk'ibigoye wagira ngo murakuze ariko mumeze nk'ibipambaro. Reka ndagira ngo nkumenyeshe ko ibyo wakwigira byose aha ni mu rugo rwanjye. Uri kunyumva neza? Nawe nkubwire nta gihe uzigera uba mama mu buzima bwanjye. Kandi nzamusohora muri uru rugo. Umenye ko nyine nta bagore babiri muri uru rugo nzamusohora kandi urabira nzamusohora. Imbere yawe haragutegereje wandaya we. Yego ntureba ko muri mukobwa wawe hano. Ndagusohora muri uru rugo. Unsohora waranyinjije wawe. Ndagusohora muri urwo nta rugo warubamo. Njye kambabwize kure kambere umvase bakiranure wakiriye abana bicaye batandukanye ko ibi bikugira mu rugo ufite mama ituriye amusohore mama mwana. Ni ukuri ihangane. Mama, ese mama byagenze bite? Ngaho nsobanurira. Mwana wa, ngiye kubigusobanurira pe ukuntu byagenze, kuko nanjye nkimara kubyumva niyo mpamvu nakubwiye ngo njyewe mfite intimba mu mutima kandi ikomeye cyane. Papa wawe tukimara gushakana yajyaga ajya mu bapfumu, nasanze agendera mu bintu by'abapfumu. Rimwe nza kumubwira ariko se ibi urabona bizakugeza ku ki? Arambwira ati njyewe abapfumu ibyo bambwiye hari igihe njya mbibona, hari igihe njya ngira gutya nkabona ibyo bambwiye, ni nayo mpamvu njyewe mbigenderamo cyane kandi ntabwo nazabivamo mbivuyemo igihango cyanyica. Biguma gutyo turababyara, nta kibazo dufite, wowe na musaza wawe, usibye ko musaza wawe yitahiye, sinzi nimba akiriho cyangwa sinzi nimba anahari, ntabwo mbizi. Ngiye kumva numva rimwe arambwira ati hari ikintu ushaka kugira ngo nkubwire. Ndabwo se urakimbwira gute? Ati uribuka ejo bundi igihe uryama ugakanguka aciye iminsi ibiri? Ndamubwira ndabyibuka. Arambwira ati rero uwa mupfumu wanjye yambwiye yuko nzaryamana n'umukobwa wanjye, kandi nimara kuryamana nawe uwo mwana azabyara muzahite mumujyana iyo hirya kure, kuko umwana naramuka agarutse hari igihe azabatera umwaku. Noneho ndamubwira nti umwana se uwuhe mwana uzaryamana nawe? Aravuga ati umukobwa wanjye. Ndavuga nti hava. Arambwira ati byararangiye. Ndavuga ntabwo bishoboka. Uribuka ko hari igihe wajyaga uza ukambaza uti mama urarizwa n'iki? Uti mama urarizwa n'iki? Nkakubwira ni mwana wanjye ufite ikintu cy'intimba kiri ku mutima wanjye. Nagiye kumva numva rero nuko nk'uko bigenze, usanga haraje muraryamana. Ntabwo si ibyo usobanura ni ibiki? Ko ari ukurusha gutera umwana agahinda, ibintu urimo gusobanura ni ibiki? Turabona yuko adafite agahinda. Ubwo rero kurimo kumujya mu matwi waduhiriye ntako utageze. Ubwo ngubwo njyewe nibwo nagize gutya. Ntacyo uracyavumvura, uvumbura ibiki? Ubwo nibwo nagize gutya. Iki kintu ntabwo cyumva. N'ubundi se nihandi ko byabaye uragira ngo bigende gutya? Sha, nihandi byarabaye, reka mubwire impamvu. Wewe nta soni uba ufite. Kandi wa mugore umenye ko uri nyamwongera bibi. Kandi wa mugore nkubwize ukuri. Nibwo namaraga kumenya yuko ako twanditse kuvumbura ubundi igihe wahereye ntabwo ari igihe wahereye ntabwo gihagije. Nta soni. Kuri ukajyaho ukumva ko uri mukuri. Ibyo urimo kuvuga byose. None se wowe uri mukuri noneho? Ceceka rero byihorere ibyo ngibyo nta. Byihorere utari kumwana nawe afite agahinda. None se iyi nduru ya buri munsi wowe nawe murwana urumva yuko ibyo bintu bizaba byiza. Reka tubimubwira bimenye. Ibyo nzabikemura nk'umuntu w'umugabo nzamuganiriza. Ariko mbabarira ibyo ngibyo ntabwo mbishaka ko ukomeza kumubwira n'ibyo utazi. Rata niyo mpamvu. Rata se rata iki? Ako kandi umugore urishaje usinzi ku. Hasoni. Ndakubuza ibyo wakagombye gukora nk'umugore mu rugo ntabwo urimo kubikora. Ntabwo urimo kuvuga kuvuga iki. Cyari igihe nanjye nicujije gushaka muri uyu muryango. Nuko uvuze. Nanjye nisazo bibone se? Nisazo bibone? Cyangwa mubona cecetse mukagira ngo ndidebe byavuyemo amavuta. Ngaho genda mu nzu ndaje. Ajya mu nzu ndaje. Nyine genda ndaje. Ndaje nyine. Urongera kuvumvura ntabwo nongera. Uwo munwa ndawushakira umukorodoniye. Hasoni. Igihe wahereye ududubiza ntabwo gihagije. Kandi se gusigangangira. Ndaje ariko. Kuki kiguri Reka ndaje yewe ndaje. Numve unimyoje gusa. Ndakwera. Ubwo nibwo yasinzirizaga ngiye kumva mwaryamanye. Mukanya tugiye kubona mbona uratwite. Ngiye nari gukora iki mwana wanjye? Ngwino ubanze dore. Haso. Uko bana. Yego bana. Nyine dore ahantu byose biri gupfira nawe nturi kumbwiza ukuri ngo muri kuyomba muri gupfa iki? Turi kuyomba. Ngo iki? Turi kuyomba. Reba ejo mwameneye ibirahuri by'ubuki. Nk'iki kirahuri mbabwiye ngo uragisubizamo ninde? Mwavuga ko ari inde? Bibwira umukobwa wawe, umukobwa niwe kabiteraho byose. Ariko ariko mba ntagize koko. Ariko reka nkubaze koko, ko nakuzanye hano, ko nta kintu wigeze umburana, wenda ni iki uri kuvuga utaba abana bafite iki? Wenda ndi kubitaho, ndi kubatonesha kukuruta. Mbwira ushaka iki? Wagisisi musazisi. Kibibi nta kibazo cye, ariko umukobwa uri aha ngaha. We ngwino hano. Ntungwe. Ngwino hano, hagarara aha ngaha. Ntunyegere. Bite byawe? Ni byiza papa. Uri gupfa iki na mukaso? Reba nk'imyambarire aba yambaye, reba reba. Mureke ariko uno si umwana, ntakwiye kwiyambarira uko ashaka. Ariko se koko ibi birakwiye? Ese yambaye ubusa? Nose muri gupfa iki? Uyu mumama we na Kibibi baje bambangamira papa. Ziba, uravuga ngo uyu mumama, uravuga uti mama. Nibura nyise uyu mumama. Namuzanye kugira ngo acungure nyoko utagihari wagwengeye, sibyo? Ababera umubyeyi. Icyo mushaka mwakabajije nyoko aba ari hano. None ahubwo muri kunigagurana, muri kuryana. Atanyise indaya. Nakwise indaya sanga papa ari wowe wanangiye, papa ntago wumvaga. Uri kumwita indaya? Mwari kumbeshera papa. Nkuko nahereye kare, nkuko mpora mbivuga, nzaruvamo umukobwa wa rusigare. Papa arimo kukubesha papa. Icyo bikora kibi. Atari wanangiye. Mfite naho mujyana namujyana, ugasigarana n'umukobwa wawe. Si ibi bintu koko. Iyi ntumbaganira ibaga hano ngo nimba ari ikibibi, nimba ari inde. Winukira umwana agerwa, winukira umwana. Ngo gwiki? Winukira umwana. Ari he? Bwira musaza wawe. Namutumye. Ntawe uhari namutumye. Umva nyine nkubwire, uyu mumama buri munsi we na Kibibi papa baba bari mu nama. Njye nsanga bicaye muri salo, natambuka akamfima akankubita papa, ntago nzi niba bampora iki. Uyu mumama we na Kibibi baranzonze mu. Usangaga bari he? Bicaye muri salo nyine bari mu nama. Dukora iyihe nama mukobwa we? Inama nyabaki? Kevin mwana wanjye, warushyira umutima hasi kandi wumve ko utuje. Biriya byose ndagusaba imbabazi ku buryo utambabariye n'Imana ndahamya ko itambabarira. Ariko ikintu cya mbere wenda byibura nshaka kukubwira, n'ubundi byabaye byarabaye ntabwo nabisubiza inyuma. Ibyo mama wawe yakubwiraga ni ukuri. Ariko mwana wanjye, ndagira ngo nkubwire ko burya koko ubujiji ari ubujiji. Nagize inshuti mbi zirashuka ngo kugira ngo ngere ku bintu birenze ibi ngibi mfite, ni uko nagombaga gukora kiriya gikorwa. Sinya ntambuka muri salo buri munsi museka papa, natambuka ubundi agahita anyakiriza inshi. Ye? Gusangaga bicaye muri salo nyine buri munsi. Kuba nakwicarana n'umwana wanjye ni ikibazo wa inama nyabaki. Ndazizi. Simbuka genda umuzane, genda niba bamutumye he? Kibibi mushakishe ku mbaraga. Nari mutumye muri umuzane. Usura mubaza iki Kibibi ko ari Imana y'u Rwanda, Kibibi ko ntawe aba yavuze, Kibibi ko aba yituje. Yego rata, ibintu nta kuntu usyo ahantu birumvikanye. Noneho nje nahoraga mu rujijo ntazi ngo ibi bintu biri kuvayo biri kwerekeza, ukumbi bifite ishikizo sha. Geregwa nduru ngo muri noneho njya nkuvuga mu mazina yose. Wanzaniye rata. Kibi wabiza. Hagarara imbere y'abantu. Ubishyize hehe? Ubishyize muri salo. Nisere ko baguhaye byiza. Cyo si kibi. Ubu nkawe urakuze bungana iki? Yego danda nubwo wabukuze, ubuza burungano rwawe. Nta soni, ugiye gukora amahano, ugiye gukora ingwe ku ntuza, ugiye gukora ibidakoreka. Ubu uri kubona mukaso imyaka arimo n'izo urimo koko, cyangwa wandogeye abana? Mu bigaragara ko wowe wandogeye abana. Yaramuroze. Itonde, bwira ku mwana wandayawe siba. Nawe ubwawe unyise indayagerwa. Uri kurongorana na mukaso koko, wagicucu. Ariko papa, ayo magambo uri kuvuga ko uzi ko uzanahumana nk'ubu koko, amana ayiga data we. Caca ukoze uragayitse, uri igicucu. Iryo jambo risubiye. Siba wanshinze iwe. Iryo jambo risubiyemo. Iyo mbesho wajya kureba abasaza mungana, nimba nje nta hantu nkikugeza, ntacyo nkikumarira, ugiye gutuma abana banjye baba indaya. Ibi bintu wibyumva, hunga, hunga mwana wanjye, genda mu nzu, wuti wuti. Kibi, ibi bintu ndabikora hiki? Nawe urawanjije, ibyo byose urabibonaga ugategeka ntumbwire. Ishimwe. Nawe umara igiki? Uyu munsi. Igihe ubonye bari kuraya baryama ngo iki? Uje urambwira. Ibintu uri kuvuga ni ibiki? Bimera wandayaho indagiye guhera n'aka kanya, njye nshaka ntabwo nazongera no kurarana nawe. Mwirukane papa, mwirukane. Gusa uyu mwana wanje aba amucuritse ubwonko, aramwishe pe. Kibibi, kibibi, mwana wanjye. Biba ngombwa ko njya ku mupfumu. Mwana wanjye, umupfumu anyizeza ibitangaza pe. Ambwira ko nindamuka nkoze cya gikorwa kigayitse, yewe ntitunifuza n'indege tuzayibona. Gusa ndagusabye kandi mubikomeje. Ubu nanjye mfite ipfunwe, mwana wanjye. Nanjye mfite ipfunwe. Byo kumva ko wakabaye umwuzukuru wanjye agiye kuba byombi, akaba umwuzukuru akaba n'umwana wanjye. Kavi, urabizi ko ufite uri umukobwa umwe. Nanjye rero ingaruka z'icyaha ntangiye kuzibona. Kavi, izo wakubyaye nemeye no kugupfukamira kugira ngo ube wampa imbabazi. Nukuri ngusabye imbabazi mwana wanjye, kandi imbabaro utazafata. Papa, mvaho, nta soni uransaba imbabazi. Sineze kukubabarira na rimwe. Gusa icyo ngiye gukora ni ugushaka ikintu nakora kikanyibagiza aya magambo numviye aha ngaha mama ambwira. Kubera ko ntabwo nazakira aka gahinda nkomeje kuzajya mbitekerezaho. Mwana wanjye, utafata. Nta mbabazi wansaba, umwabaye inyamaswa. Yes, basi udafata umwanzuro wo kwiyahura, kuko ngiye rwose ndacyagukeneye. Nanjye ndahitamo igikwiye. Ntabwo ariwe ugomba kumpitiramo. Mwana, mbabarira. Sinkubabariye wowe n'Imana yo yonyine yo mu ijuru, sinzi ko izigera ibababarira, kuko nta n'igihano kibakwiriye kibaho, mwa nyamaswa mwe. Izi ni ingaruka.